Isa Nagura Mari Imana rero ejo nazo
turababaye ituma yacu babaye ariko nanone ntago tubabara ngo duhereyo abadafite ibyiringiro Isururu tukamenya aho rwugiye ishimira Imana ko ataguye muri iriya ntambara niyo mpamvu Imana irakomeye cyane Imana izi kuzana umuntu Ariko
aratuza ntiyambwira nabi ntiyaruka ntiyagera stress n'amamana n'umugisha ndikubise se byarambaga nkatina ngahubwa navuga iki navuga iki nkajya mureba ku ruhande nkatunga kuvuga nasindi buboroga buboroga ikacimire abavandimwe banjye urumva ufite umwana muto mu gihe gito bakagusubiza ku ishuri kongera ukajya kwiga segonderi umwana asigara agahungu najya ku kazi uraho mbese namara byumva umuvandimwe wanjye imana imuhagisha twabashije gufatanya kwiba ikacimire nanone papa shano ndashimira umugabo wanjye yanshatse mfite umwana yanshatse nzanye Tamara ntabwo yigeze na rimwe mbona mureba n'igitsure na Tamara abamuzi yakundaga kubivuga cyane familia ya Claude irabizi na Claude arabizi yakundaga kubivuga ati papa Tamara akanamuvuga kurenza njye uko mvuga papa Tamara yabaye imfura Shami yabaye imfura hahandi ndibuka ko ajya muri segonderi niwe wamushakiye ishuri amurihira mu Ivare aramuherekeza afite imbwa ngo nabyibagirwa yikoreye Ivare ngo aramuherekeza icyo gihe ngira ngo nari ndi nka Shami mureba arenga agenda musabira umugisha gusa Imana ni umugisha wariho umwana wanjye umwana wanjye nta kintu yigeze abura nkurigiraga muzanye ivuriro ndabwira ngo hari abo nakora runaka urakugerageza umwana ni umugisha byarankomeje kuko iyo nza kugira umuntu mani bumugisha ndongera mushimira tate ndagushimira cyane tate ndabyibuka igihe nari ngiye gukora exeta ngiye muri sixieme nabonaga ntashobora gutsinda ndiko kuko icyo gihe ndabyibuka mama yabaga yagiye nta muntu uri mu rugo mbona ngiye gufata umwana nkajya musigira abakozi gusa ngenda mu gitondo ku ishuri bose mu rugo bagiye ngo nashobora kuzarata ntazatsinda nagenda negera tate ndamubwira tate ngiye gukora ikizami none ndumva umwana wanjye ntashaka kumushyira mu maboko y'abakozi wirirwa mu rugo uri mu rugo ntaho uba wagiye ukunda abana ukurera ndakuzi none ndashaka kukuzanira Tamara ngo mujye muba muri kumwe byibura nta n'urushishi nzi rwamukora ari kumwe na tata nitegura ikizami neza aho bari kurara amajoro nkayarara aho bari kubyuka niga nkiga numva ntuje gusa ngire ngo arabyibuka ko buri wa gatandatu mu gitondo nabaga mpingutse mu rugo na amverope ipakiye kuko Tamara numvaga napakirirwa intwaro zipakira narabyinaga narafumaga nakoraga ibintu byose muzi umuntu akora kugira ngo umwana we ase neza amere neza abeho neza narabikoze ibyo narabikoze abantu banze mu rugando barabizi ko narabyinaga kubyina ariko amafaranga nabyiniraga ntabwo yabaga ari menshi hari ubwo yarengaga ibihumbi bitanu cyangwa birindwi ariko nahitaga mu gikombe ntabwo kwitaho tate mari kubera umugisha warakoze kundera igihe nagarutse gufata umwana ngiye kubana na papa Shami nta kibazo umwana wanjye yari afite yari ameze neza ari mu bavandimwe bamurira nk'abavandimwe nta kibazo rero imana umugisha mwinshi Thank you.
nareba kupiyumayo mbonye byinshi ariko bari henshi nageze nkabona abantu bitwaga ngo bari bakomere ku isi ajya kuri umuntu wese azaca muri inzira kandi azashyirwa ariko hahiye kugira n'abamushyirwa kuko hari benshi batabona bashyirwa rero muri ya myaka maze nzi benshi bitwa bari bakomeye kuri iyi si batageze babona abantu babashyingura ubwa mbere kuri sayidi ya mama nabonye abantu bari bavuze nabonye abantu nshakira nari nabonye abantu bari bahari ariko nabonye ko n'abantu babuze aho bahagarara n'imodoka zibura kuzipaka byanyeretse byanyeretse ko Tamara yabanaga n'abantu kandi byanyeretse ko Kurota abana nabo byanyeretse ko Sabina abana n'abantu rero bavandi utarabigira yige kubana n'abantu ubwa Tamara kuko tubonye ko aba babyeyi ba Tamara abari mu nzu abari hanze hariya bari mu nzu ariko nzi abantu bitwaga ko bari bakomeye babuze hari ikihe kimwe cy'umuntu witwa ko yari akomeye nta covid yari ihari Tamara papa we yigeze kuvuga ko Musinga yizeraga nuko Imana iduha ibyiringiro ariko reka mvuge akantu kamwe k'umuntu w'umuhanga umwe witwa Pascal Blaise mu Faransa yari filosofa nkamubaza batarimo se filosofa tukabona urajya mu by'Imana urajya muri ibiri tufate mu yihe ngo pe uri muri iki nta n'uwo numva nta n'icyo bintwaye nta n'umutwaro numva nkore nimfa Imana ikabihagije ntarayemeye nzaba mpombye kuko nanjye ku giti cyanjye byandenze nako bimaze iminsi bindenga kuko najyaga ahantu aha hose kuko ari ahandi yaraba kuri hoteli aho Francoise ari ndumva mpari nanjye si byo Francoise ko turavukana iyo nkomoka kuri ahandi hose rero nasanze abantu nanjye umenye nkarabisibiriye uyu mwana wagira ngo ahantu bajya bashyiramo koresha ngo utanarira ahubwo bakagukubita abanyuza ari muri North Korea muri Korea y'Amajyaruguru iyo utanarize byongera wabihanirwa bivuga ko population y'abantu ibihumbi ya miliyoni 85 zabo bose bagomba kwatendinga niba hari ubuyobozi bapfuye kandi bakaye rero twese uko ariko rero abantu nabonye wagira ngo rwose hari umuntu wababwiye ngo ugomba kujya mu kiro kuko abantu ngibyo zabona n'ahakwiye kujya rero ndabashimira mu izina ry'umuryango ntidufite icyo twabaha kandi ntitwibifuriza ngo namwe muzagerweho nk'ibi byadushenguye umutima ngo ya ariko nabwo nibibageraho kuko ari ngombwa ariyo nzira nuko muzadutabaze natwe tuzabatabara kandi nimugira ibyiza hari ubukwe mwagize n'ibindi birori nabyo muzaduhamagare tuze twishimane namwe ari mu byiza ni mu bintu byose tuzahora duhagarare namwe kuko ntidufite uko twabashimira ngo nta n'ubwo dufite icyo twagura ibyo mwadukoreye rero Claude Masabe mwihangane Thank you.
Yeah.